advice naba ikintu cyose ukora be yourself kuko nanjye kuba naragira amajwi nkajya hanze nagaruka n'ingi mwana wa mbere mu Rwanda uzi kuririmba sinjye wa mbere uzi kubyina ndetse ahubwo mu bintu nkora niba banyeretse icyo gukora shaka uburyo bitari buse n'iby'abandi bigasukwawe nyine ukabura uri unique ibintu ukora nyine uko abantu babikora gerageza ubikoreho neza cyangwa uhinduremo ibyo uri gukora ariko ubikore neza yego yego numva numva nakubwira ko mufite urugendo ntabwo izi mpuzangu ruzajya he nahise ndamubaza ngo ruzajyahe yanga kubimbwira byari surprise banga kubimbwira nukora The Choice Live bamwita Denzo guturuka muri Sherry Silver Foundation warya umuvandimwe yitwa nde nitwa Kidi Kidi yeah kariwe mukuruze ninje mukuru ndamuruta hey okay ni sawa cyane Kidi Kidi ariko me ya Kidi pane ya Kidi yego okay ni sawa cyane Denzo rasa neza umeze neza aho komanda nyuma yo kubibura umeze neza yogereze mikro Burata hari ukuntu mu kirere cy'Iburayi ngo ugezeyo uhita uhindura po cyangwa nibyo numvishe kwa babu gusa aya baba yarabeshyaga yarabe ni bisanzwe ngo ariko igezemo ariko poyi uri kuvuga poyi ruhu eh ngo rata ndi kuvuga poyi ni kuvuga poyi ruhu ngo igezemo agapoka ahita agahinduka kita utangiye kugira kabiri keza cyangwa yunjemo wumva ikirere cyawe gifite stress nyinshi nge nigereyo na sensor arasinzi n'impamvu ariko babuze wetwe turi kumwe bavuga ngo igeze ngo mu kirere cyanze cyane ni Peter ngo uhita wumva ngo ikirere ngo kirimo stress nyinshi eh no no wese usara kandi ugiye kuririmba stress simufata eh simufata ah denza ona kusigara mu pato Gende kureka ko numeze kabisa ngo mbandishi. Eh. Usigaye umeze neza kabisa. Eh, ibiri hano no biba hariya muri screen yewe kuno se. Oni. Oni wewe. Ese ufite imyaka ingahe Denzo? Ah, nzozoza imyaka 12. Ntabwo byakunda. Mu kwa 10. 12 yose. Afite 11 nyine. Oya. Eh, ni mike. Ni nk'irindwi basi. Urora. Oh. Denzo n'ukuntu ameze Denzo buriya n'umwana bishimira iterambere rye bya Atari kubera muziki yarakiri mutoya muzi ari kubyina mu ndirimbo ya mbere namubonye abyinamo ni Wanzonze icyo gihe nari nyine manager wa Rock indirimbo ya Papa Cyangwe na Orege w'Umurundi noneho Denzo n'uwa kera oya nagari uwa kera ubwo yabitangiye kera yabitangiye kera nyine icyo gihe wari ufite nk'imyaka nk'irindwi gutyo nari mfite imyaka itandatu itandatu ku ishuri ryamye kuri desk imyaka itandatu runonko urayizo kota runonko niho nari mperereye bisaba cyane Denzo ni iki kintu wavuga kuri Sherry Silver kubera yuko izina ryawe no kugera kuri byarazamutse nyuma yo kugereye muri Sherry Silver Foundation Sherry Silver Foundation ni mu rugo Sherry Silver nyine ubwo ni mama abangaba bo ni nyine ni abavandimwe badufasha gukomeza kwiga kwigisha no kumenya neza cyane wagiyemo umaze imyaka ingana gute mwaratangiranye twaratangiranye tuzuza umwaka umwe zirindwi z'ukwa cyenda Ejo bundi nyine kuri anniversaire n'ubundi kwa gatandatu. Zirindwi z'ukwa cyenda. Kuri Silvagara. Ni nabwo bazaba celebrating umwaka. Performance zose kandi ni mwe muzazikora. Oya. Hari n'abandi bahanzi. Baza performinga. Hari monde kuko ntuza yasohotse. Flyer yasohotse arimo performance ko ari imwe mwenyine muzakora performance. Ni ibanga uzazemure. Nanjye wasanga harimo ibanga hari ibiri ibanga hari n'ibyagiye hanze ni nk'ibihe byagiye hanze ni bande bazakufumika mvuge schedule yose ko dufite aba hosts tuzaiza hostingwa na Arthur Nkusi na Makede tukagira Makede ukorbere muzatsimburwa tukagira red carpet host
Naomi. Tukagira performances zirimo ni Sherry Silver Foundation. Hakaba Bukuru. Abo ni bo sofa bari hanze. Tukagira noneho aba speakers. Harimo The Ben. Fred Swanika. Fred Swanika ninde. Nyine like give me like a bio ntoya cyane uvuge ati ni nk'umunyamakuru n'umu anaga ari umunyamakuru ni n'umu n'umu sunabivuga ni mu personal inspo inspiring anyira abantu benshi bagiye batandukanye tukagira noneho Sherry Silver the founder hakaba aba DJ hari DJ Toxic na DJ Sonia yeah so far ibyo nibyo biri out kugira ngo ni ibintu bizaba bimeze neza buri Sherry Silver kuko byo biri ku murongo bimeze neza inabonye after party nayo izaba batanga ina award ku muntu wambaye neza hazabaho award ya best dressed my friend cyangwa cyawe tukibikura mujye kumanuza buriya reka kwambara neza wowe uzibizanye udatsinze ngiye ariko nageze kwa Bianca ngiye wategura ajya ibor byo nangira natsinze watsinze iki nakubeje se naje mu bantu batatu bambaye neza baraduhemba yari ngiye no kugira ngo ubyemere yari ngiye na Kabano Frank Kabano Frank niko yitwa Frank ubu ngo bari muri America nundi muntu type umwe sinzi ngo nose babahaye iki ngiye mwereke reka ngwe niyo foto nyikwereke Yeah, I'm going to go to the VIP ticket. Ya 1M. Ubwo nta regira ihari. Nta regira. Ayo niyo matike. Iyo niyo regira. Ubwo regira ugahasa nyine tike isanzwe ni 120 ya makeya. Yego. Gusa muri ibyo byose biri included na wenda dinner. Umuntu uzishyura ayo matike harimo included dinner, harimo na n'icyo kunywa. N'icyo kunywa. Icyo kunywa si utuma icyo ushaka cyangwa barakikuzanira. Nyine kujya tumenye niba aya matike. Ubu utumye umanuje nka muwe tubahita bayizana nibyo nabazaga nyine wenda haba hari selected like champagne cyangwa se sparkling wines ugacuze nka muri izo ngizo ariko nyaka ko ni ibintu byiza kuko abantu bakwiye kubirebera muri angle yo kutajya muri concert bakabirebera muri angle yo gusupportinga Sherry Silver Foundation supporting abana usupportinga igitekerezo idea ndetse n'aho bigeze ngira ngo wenda ubwo turete tunabaza Denzo twahoze dutangira tuvuga yuko mwagiye mu ndege kandi n'ubundi ni Sherry Silver wabatwaye byaje gute kugira ngo mwisange mwageze hariya hawe utagira ngo bari bagiye Bugande kari Burundi bari bagiye mu Buswisi sibyo umwe mwagiye kora iki duha amakuru neza Denzo rero tukaba tunabukombeye tubwire neza amakuru tukatinimije yose bisanzwe hanyuma bahita baza ntashye ngeze mu rugo barambwira mama arambwira ngo bamubwiye kuri Sherry Silver Foundation yuko dufite urugendo nuko noneho tujya muri rehearsals urwo rugendo nuko baradusobanurira ni urugendo rwa WHO ni ikirori kiba kigamije gukora siporo ni ikiganiro kiba hagamijwe gukora siporo mu gihe abantu birukanka bagahagarara abaperformance tugakora hanyuma bakongera bakayirukanka rero twebwe ni urwo rwego twa twagiyeho duhura na Dr. Tedros the boss himself asa duha amakuru Tedros ni we uhagarariye WHO ni we wajya gutangaza boro za covid avuga ko duhura nawe duhura na meya wo muri Switzerland
duhura tujya gusura ama restora yari yatu invitinze turatembera tujya mu Bufaransa tujya ku visitinga ni nka water park ya mbere zirimo za mbere zari zatu invitinze muri Switzerland tujya kuzisura tujya gutembera mu Bufaransa ubwo bonye tu efe wabonye tu efe oya nago nago twe twagiye pare kwa hiti mu Bufaransa nyine apani pari mu Bufaransa mwe muhe mugi urawibuka nta nuwanze okay ako hari hesa pe cyane ndezo gena ndi kubona utari excited numva nakugera ko mufite urugendo nago se mpoza ngo ruzajye he nezo mpoza ngo ruzajye yanga kubimbwira eh byari surprise eh byari surprise banga kubimbwira nuko raneho nabimenye ku ijoro bugiye gucya tugiye kugendaye eh twabimenye twagiye nyine kurara ahantu muri hoteli kugira turare hamwe tubyuke tugenda ku kibuga cy'indege hatagize ukererwa ni nabwo twese tujya gupafumingira adekule ni nabwo yahise aza kudusura muri icyo agise tugise aza kumupafumingira rita tugenda kugira hataza kugira n'umwe ukererwa mwaraye hehe twaraye kuri hoteli ya Sanlam umva umwana ku myaka 11 none se wabwira mwese ko mugiye mu Busuwisi mugiye gufata indege ijya i Burayi byagenze bite mu bana hagati yanyu byahise bigenda bite twabaye nyine twese arimo abari babizi urabimenye mbere gusa baranze kutubwira nyine nk'umwe wabimenyaga yaracicikaga kanga kubibwira abagenzi nuko nyine byari secret nuko noneho babitubwira twese tubera ntabwo ngera nzi n'ibiri kuba nari nendaga ntifitiye ibitotsi ngiye kuryama niko noneho abantu uyu nguyu wambyukije kidi arambwira ngo ngwino muri salo bagushaka nuko batubwira tugiye kujya muri Switzerland turangije turabyuka tugenda gukorera adekole araza kudusura hanyuma duhita tugenda mugenzi wacu witwa Tekelo n'undi witwa Elisa bakora aniveriseri mu ndege nabwo nari nsinziriye aniveriseri y'uwo Elisa na Tekelo ijya kuba twari tugeze mu ndege twafashe indege ijya muri Ethiopia turi gufata indege noneho itujyana Switzerland nari naniwe mpita nisinzirira nuko baraza bari kutubaza pasiporo ibiki nisinziriye njya kubona bazanye amakeke sinasheri wabikoze natwe twabonye bazana amakeke na n'ubu sinzi uwabikoresheje gusa nako mbizi neza ntabwo ari sheri nanjye naratunguwe gukora aniveriseri mu ndege yanumiwe ndavuga ati kabisa Imana ishimwe ntera burenda amakuru ngo indege zigira ubwiherero mubwire ukuntu indege wasanze imeze nageze mu ndege nuko noneho ndabanza nijisha ngo ngiye kuri toilette ntazi naho ziri ndatembera ndayizenguruka yose ngera inyuma ngera aho abakozi baba bari nuko ndababaza ngo kuri toilette ni hehe baranyereka ndahabona ikibazo nuko aba ari hatoya gusa nk'umuntu ubyibushye cyane ntabwo yajyamo ariko ntabwo nyine yaba comfortable yaba ari kubyigana ubwo mu ndege barafurashinga se iyi birafurashinga rero ugahita wikanga wabiteye ubwoba gute urafurashinga ugahita wenda kwiruka ubwo umwana nariye mu ndege ibintu byose ariko numvishije ngo ngewe n'amakuru ntabwo ndagera hanze numvishe amakuru y'uko Sherry Silver ari mu bantu ba mbere bubashywe mu bigo byo hanze umuntu ufite statue ari mu nk'umuntu wa kabiri arya statue muri England cyangwa muri Scotland muri England so mwigeze mugera muri England oya ntabwo turahagiye gusa tuzajyayo muzaza umbwire amakuru neza uzayamfatire ni sawa hanyuma se mugera noneho muri Switzerland muhageze wabonye hameze gute watekerezaga hameze gute none wasanze hameze gute
natekerezaga ngewe mbere uko tunajya Switzerland iryo joro mbimenya ko tugiye kujyayo sinaraye nsinziriye niyo mpamvu nagiye nsinzira no mu ndege nawe naraye nsinziriye nabyutse mfata telefone ndi scrolling ndi guhinga ingano heza muri Switzerland wajya gusura. Oh my god, wari wumva ati ndahe giransiga ninsinzira nkabona tugiye kujya nkabona nose ni imisozi nkabona ndi umunebwe mu kugenda wapi noneho nabona abantu icyaze ikintu cyari kiri gutuma mba excited nuko nabonye ahantu hari ama lakes menshi nyine ahantu henshi wakogera kandi ngo ndakoga rero nahise nshimima ndavuga ati awi inzoga nturi nka mosha dore ya mugabo uhagaze hariya ni rimwe mu mwaka DJ muri yize kumubaza ngo DJ mu wagiye woga ko nta muntu amazi yishe ahita ambaza ngo none se ngo Jacques ngo yishwe n'amata maze se yarishe ufite ingingo kurenga sida zero muri dushe kandi yicaye muri saro ntabwo azagusanga ntabwo byaho ni sawa birumvikana yuko Sheri Silva yagejeje abana benshi ku nzozi kandi batanarutaga bamwe muri bo wajya gutekereza ko uzajya mu ndege se ukajya mu Busuwisi ukajya mu Bufaransa so ni iki kintu wabwira abana bandi bafite talent yo kubyina cyangwa no kuririmba ariko batarajya amahirwe kujya muri Sheri Silva advice naba buri kintu cyose ukora be yourself kuko nanjye kuba naragira amahirwe nkajya hanze nagaruka n'igihe umwana wa mbere mu Rwanda uzi kuririmba sinjye wa mbere uzi kubyina ndetse ahubwo mu bintu nkora niba banyeretse icyo gukora shaka uburyo bitari buse n'iby'abandi bigasukwawe nyine ukahora uri unique ibintu ukora nyine uko abantu babikora gerageza ubikoreho neza cyangwa uhinduremo ibyo uri gukora ariko ubikore neza yego ni nk'izihe dreams zindi Sheri Silva yagufashije kugeraho dreams zindi dreams yanjye yindi yari ntekereza nari mfite dream yo kuzajya muri Versus mfite dream yo guhura na The Ben na Bruce Melody nari mfite dream nyinshi kabisa zose ni sawa cyane Kidi abenshi bari muri Sheri Silva Foundation ubona ko ari abana bakiri batoya ariko wowe usa n'utari mutoya mu gati cyane nkabo kubana nabo abo bana biba bimeze gute ntabwo baba bazana ibintu by'ubwana ukumva birakubangamiye cyangwa se ukazana ibyo abantu bakuru bikabangamira abana mu bihuza gute ikintu cya mbere ubundi nyine muri famiye urabizi iyo dukora twiga hari imico igiye itandukanye batwigisha mu mafamiye iwacu ninjye mukuru mu rugo sibyo noneho inyuma yanjye hari abana batatu urumva nyine abo batatu barushanwa imyaka ibiri bose urumva namenyereye kubana n'abana batoya bya hatari rero ikintu cya mbere kimfasha ikintu kimfasha nyine kubana na bariya abana ni ubwumvikane niba wenda nshobora kuza njye ndi umwarimu wabo mbigisha kubyina nshobora kuza nkababwira ati dukore imirongo dukore gutya umwana ahita abyumva vuba hari ushobora kuza akaza ababwira ati umva ndavuze mukore imirongo akabivuga gutyo ntibahite babyumva yego urumva nyine hari umuntu sinzi niba nabyita nk'impano cyangwa iki uburyo uvugishamo umuntu akaba yakumva vuba kurusha uko undi yakumva ushobora kuba wavugisha DJ mu ukaza ukamubwira ati mu ndashaka iki Brenda akaza akamubwira mu yakumva akakumva mbere kurusha uko yakumva ni urugero ndi gutanga cyangwa ni urugero ndi gutanga oya vuga uti wenda DJ mu yakumva Brenda mbere inyuma mbere yanjye oya simbizi ni urugero njye ntanze urugero ntabwo rushoboka tanga ingero zishoboka ariko akabana n'abana iyo abana oke sawa ubwo yanyumva akamureka nyine ni ibintu bisaba kwihangana cyane sibyo umwana niba akosheje si ngombwa ngo uhite umubwira nabi cyangwa umukawukire ubigenza gake nanjye ukundeba mfite umuyobozi unkuriye
nuwo nkuri afite umukuri rero ibintu byose ni step by step niba wenda umwana agize ikibazo nge nkabona singishoboye ndashyigeza ku nkuri nari nawe bidashobotse turabigeza kuri founder arebe icyo yabikora yego none se iyo muri foundation naye ayo makosa menshi nk'abiri amakosa nk'abiri Denza Gundo akunda gukora tubiri twonyine tubiri ati cha kabisa kandi ubunda bari muturazi nanjye ndi umubyeyi urukumva yo duhe nabari mu tugomba kuganira mu katugira makosa y'abana akase waye papa gute kamwe mu makosa akora okay ko kuryamye gutinda yego ako Denzo ni wa muntu udakorera kugihe n'uyu munsi twari dufite tuje tuvuye muri rehearsal twari dufite rehearsal za 3 za mu gitondo aho hageze sangaye yageze saa 5 Denzo rogi uniforme ku ishuri ako birumvikana ngiye ku kigo gishyashya mfite kwipima uniforme eh neze ipima uniforme amasaha abiri oya nyine kugenda birangora ako ni ikibazo koko ikirindi kosa akunda gukora irindi kosa agira akavuye ntago ajya yicara ahantu hamwe n'ubu twagize amahirwe nubwo avuga ngo aragenda urumva wakwicara hano de uzi ukuntu buriya yarambe nabonaga ariba areba utuntu turi hano inyuma adukoze ariko mani ehe ari ikindi inzara inzara oya sha ariko urabona ko byanamuyobotse nta kibazo ase de reba ukuntu uri kubyibuha batabagiye hariya byanze nanga inzara ajya yihanganira ni yo kintu cyose iriya pizza warayimaze Ibaze noneho ko hariya twari tumaze kurya twagiye gushutinga tumaze kurya none ntabona yarayijyaga kurya harizo hariza sigaye batari bariye barariye barahaga barasigaza biba ngombwa ko bazikoresha muri shooting niriya yakoresheje muri shooting yarayiriye umwe arayimara Igora atashe rwanje umwana nurya kurya ni byiza kurya ni byiza Dore nundi Unda kurya Unda kurya igitoki n'inkoko. Igitoki n'inkoko. Eh. Igisafuriya harimo. Oya, nyine ni igitoki kwacyo ni inkoko. Eh. Aha, mwejo ngibyo nakugurira ikira. Ugurira inkoko. Ahubwo se wakugurira inkoko? Ukagenda ukayorora, ukazaguha izindi. Nta kibazo. Nayo yizana. Ukagirya n'amagi. Dore ko nakundi byese bavuga. Ah. Shaki hihi ndashaka. Cyangwa nkugurira amagi uzararirize aturage yaha inzara yaba yakwishe radi ahubwo se ibyo ryari turagisha ataririye waba hari byose ibyo bigira rata ni byiza ni sawa cyane tugaruke ndashaka kubaza rata muri Sherry Silver Foundation babigisha icyongereza nyine hari nk'izindi programme bazaha babaha courses nyine nk'uko mu gikomeza mujya hanze gusa iba bikeneye ko muba muzi icyongereza kugira ngo mubashe kuvugana na doctor ego tugira ama class y'icyongereza nago nyine biterwa kwa gatandatu kwa gatandatu ndabizi ko tuyigira gusa igihe n'uyu nguyu bikize neza actually tugira programme nyinshi mu cyumweru dufite kwa kabiri haba hari art class yabashushanya abazaza muri gala bazabona ibishushanya abana bashushanyije tukagira kwa gatatu haba hari class ya traditionnel tukagira noneho kwa kane haba hari class ya ballet tukagira no kwa gatandatu haba hari class ya afro dance kuhera saa yine za mu gitondo kugeza saa sita saa sita nyuma ya saa sita kugeza saa saba bararya bafata lunch nyuma ya lunch habaho class ya instruments gucuranga gitari piano abashaka kubyiga class imara isaha imwe nyuma y'iyo class haza class ya English
baka niyo class isoza ubwo niba imari sa ubwo ni kuva saa 9 kugeza saa 11 ko biga mu byiciro hari abana bari munsi imyaka 10 icumi kumanura bigukwabo icumi kuzamura bakigukwabo yego ubwo se bigeze mu gihe byo kujya mu mashuri kwa gatatu baraboneka mu gihe cyo kujya mu mashuri bakora kuhera saa 11 saa 11 kuzamura kugeza saa 1 ego oya bana bo muri Cheri Silva baba arabahanga kugira ngo byemere rebere ikintu Denzo tuganira kuri Instagram rebere kuri ayandi cyangwa Hey, how are you? I just have an idea. I want to tell you about it. Hanyuma Bob. Okay, Denzo. Denzo Jagusuiza. I just need an interview or come on Friday and do what I did tomorrow. Give me idea. Let's play. Ugo, I didn't give you memos. No, we're going back appointment. I have an idea. I want to show it to you. Once I'm getting it, but that's how they are. No, go. Amazing. They are very educated. We had it to not have people because they are not sure. I have an idea about the Kurichi. I was never able to come and over Babona Nabu, Bari Murisha Silver Phone. Foundation. Bisabiki kugira ngo umuntu ajyemo habaho igihe bavuga bakabitangaza bigenda bite kugira ngo umuntu abe yakwibona muri Cheri Silva Foundation. Ntacyo bisaba. Icyo bisaba ni ubushake. Ikintu wenda kibaho bagakora wenda audition no kuririmba. Kuko niyo class kuririmba na Afro dance nizo classes zirimo abana benshi. Izo class ebyiri kuririmba niho haba audition naho ibindi byose na art class art class harimo bafata ibyiciro kuko nango wafata umwana umaze icyumweru yiga n'uje uwo munsi ngo ubigishirize hamwe wowe icyumweru aba yarasize uje uwo munsi rero bafite section bafata icyiciro kimwe bakagena niba ari amezi ane bagiye kwiga ane yarangira bagafata ikindi cyiciro iyo ni art class ibindi byose ni ubushake iyo schedule nababwiye barayikurikiza niba ushaka umwana wawe kaza kuwa gatandatu amasaha navuze saa yine za mu gitondo akaza agakora icyo yumva kimurimo ntabwo arimo kwiyandikisha ngo ugomba kubarizwaho iyo uje bwa mbere barakwandika ego nk'ubu ngubu dufite abana barenga 600 baje banditse babazwi nyine ubwiyuje ntiwiyandikishe uko byagenda kose bagenzi bawe barakubwira ushaka uburyo uza ukiyandikisha so bivuze ngo umubyeyi ufite umwana wifuza nawe ko yaza muri Cheri Silva Foundation yaza kuri muri iyo minsi wavuze mwimuhuraho akaza akamwandikisha ubundi akajya azajyaza impano bayimusangamo bakamworiyanta bitewe naho n'impano bamubonyemo bigarukira ku myaka ingahe nta imyaka iri mikeya ku mwana muto imyinshi nta limite nta limite nta limite na 25 yaza na 25 uzi icyo ushaka uraza bakutajyayo oya uzi icyo ushaka sinzi niba zira kizazonyira ko zindyana twayatuguruka none bazaje babacyura na limite hari nabantu bakuru dukorana ego nabo baza baje bakiyandikisha bakajoininga ama class hanyuma imikeya yo ni ingahe imikeya umwana uri munsi y'imyaka byibuza 4-5 inashobora kuza inashobora kuza yo hanyuma se wowe nawe uri umunyeshuri cyangwa urigisha njye ndigisha ego tica ni sawa cyane ngira ngo oya reka ndari byo tugiye gukora akafoto ni ukuvuga ngo ariko twibutse abantu yuko ku wa gatandatu hari Cheri Silva Foundation Gala izabera muri Convention Center kwinjira niba 2020 ariko harimo ibintu byose harimo kurya harimo kunywa harimo gusapotinga foundation harimo gusapotinga abana harimo kwishimira ibyo abana bagezeho kubona abana bakiri bato nk'aba ngaba bari gukora ibintu bidasanzwe ni ikintu kidasanzwe cyane sinzi nimba Cheri ari bubone interview ariko muzi kumutubwirira yuko twebwe nk'abantu ba mu myidagaduro muri entertainment tumushimira contribution arimo arakora
ntagiye no kureba kuri side y'igihugu muri rusange reka ndiye kuri side yacu muri entertainment kuko turi kubona ba Denzo bari gukora ama video meza bari kugenda bakabyina bakabyina aho ngaho nko mwagiye muri Switzerland n'ahandi yagiye atandukanye n'ahandi hazaza ni contribution ikomeye cyane kandi twe the choice live isibo TV tugira imyidagaduro bivuze ngo ejo muri Denzo nubu ni big deal none waza ba big deal none ya dance kandi yo tumwifuriza muze kumudushimira cyane reka Denzo yo kugira ntakina tweretseho gato mu kubyina kubera ko arabikunda bya hatari na n'ahandi akorera sport Denzo Sigahari skip ke man kakandi. Oh yeah. Denzo ya nakashobora kwerekaka kakunanira se no guri teacher. Cyakoze umwe cyakandi. Simbizi. Kakandi kaje kararenze nago bagashobora. Denzo tekereza mu dupause mu mutuntu zitugoye. Ukanyireke turebe. Kwereke. No no kangareko kana tubigenze. Nika kunanira. Hangurira. Baba kuri kondisiye. Sikare kufite ubwishingizi bw'ubuzima. Napa? Ndagutuza mituweli yanjye nongera ikibazo. Mitu ayi kiza mituweli usigaye yishyura ugahita unayivuriza. Ako kanya. Ntabwo ari nka kera bagereza. Ako kanya. Twereke ko yafite. Ako cyane. Ka. Eh, mamo ya da. Bete baba ndereka niyo roshye no bara tereka ukayishobora. Denzo ariko nawe nyine bitekereza ko turi inshuti. Ni inshuti bizemo bite. Ni nkoko n'ubushuti na tarango bi. Ntabwo bihuye. Ngo siyo ni payimwe. Ni payimwe. Ngo ngiki? Ongera. Buretse ariko namwe mufata payimwe yo kwiga bro. Ongera buretse urakomeza inyuma. Ngo ngiki ngo ajye mutushe y'umwari. Ongera. Ongera. Wewe peti biri kuza ndagakubiza ongera inkoko iri kugenda kuva mu matama uri kuyibona none ukanwereke ngereka kane noneho nge no kugwa teacher na wanyereke agufasha ekureke move arananiwe denzo nango naniwe nge kugwa teacher okay sawa akwereke move agufashe ndaje nkwereka move eh ayimfashe kugira ngo denzo ujyeweka ko turi kugira inkoko hano eh ujyeweka kandi gapa namuwe ndakwinjira ibyo byagiruka buretse wese nkwereka kantu nkwereke kaka nika eh oya ndakubaje eh baba gira shoke mu gira shoke akishoka amaboko Dero, move ndajya nkwere ndajya ngwa ugiye umbari umunota umwe umunota ni mwisha basa 30 sawa sawa nari bi na kibazo na nyuma na tita ajya kwere kuko nayikoze eh ntari abisubiremo abikwereke ni bishobora muvu mwina nira mita nkugurira inkoko indi nanira nkugurira amagi eh James Kameda eh nari ngino twagi ngo muri tujye gukorera inkoko Okay twagi. Ikorere rata de. Kare nako karimo kare akamaboko. Karakara ko kwishyushya. Kamwerekesha. Katekereza ndakwinginze. Mwereke kanze mwereke kandi koshe numva. Kamuvu kajyanye n'ingoko. Asa izo ziba ari muvu cyangwa aho bari ni ndimbo yose. I'm going to go to the house.
Eh, uretse ongera, murama mahirwe, murama mahirwe. Eh. Eh. Si je se. Inkoko iri kugenda kuva mu matama wowe. Ndi kukubona uyu munsi. Uyu munsi uraburiraho. Ahora kubonye. Ubundi rata babo yakwibye. Akantu kamaboko. Amaboko nakubwiye katari. Eh. Inkoko yawe ukemera ko yinjira. Ongera. Shabalai mwaje mu kigano mumaze kurya. Munda yafite mukwita akantu k'amapiano. Ubundi hano nibyo bimujije. Amapiano kaya kare. Baburwaye urutugo ariko. Yarwaye urutugo. Yamize beto. Cyakora wenda nakubwira akaguru kamwe kubera yuma. Eh, nta kibazo ndako nari. Nta kibazo ni sawa cyane. Denzo witwa gute kuri Instagram? Denzo akarongo official uturongo tubiri. Denzo akarongo official uturongo tubiri. Wowe witwa gute rata Kidi? Nitwa Kidi akarongo lo yo mu gifaransa LE uturongo tubiri danseur. Eh, le danseur. Ego. Ese ni gifaransa murakiga? Nago biraza muri program. Ariko urabona nkuri nita cha warakize. Sukizira? Yego. Buri ase ushaka kuvuga ngo aske mu gifaransa. Ni aske. Ikintu kireze no buryo ari serious. Babo, nise bwo ntabwo wajya bivuga abafaransa. Ni inkoko ikurakaje. Akaguru. Nuri mu bafaransa nabo bigeze. Shawa wabaza sinzi. Kandi uzi gifaransa? Eh? Eh, Piton, oh Piton! Ako se ane ane Piton se vam se nga sche? Nagara sche li pi. Eh, ni mi hi. Ni ahe se? Eh, ni nga shit. Oh Piton se nga shit. Oh shit. Ayko aske wa. Aske gari we. Ok, aske wa kubam se kari Piton. Nga oske gari we. Oh God. Ah, ni sawa cyane. Denzo reka tubashimire tunabaherekeze mwakoze cyane ariko gira ikintu kimwe ubwira Sheri Silva ukimubwire mu rurimi ari bwumve. Sibyo? Mu rurimi ari bwumve umushimire ibyo yakoze aho yabagejeje ibintu iki byose. Ibyo nyine wumva tu. Nimubwire. Amasegonda 30. Okay. Sheri, I want to thank you for everything you did in my life. You have been changed a big impact in my life. You've been such an amazing person since we met. I really appreciate you and thank you. I love you. Oh. Je connais. Oh yeah. Yeah. Now hari cyo wamubwira, right? Yego. Mu gifaransa byaba ari sawa cyane. Of course n'agacyumwe. Aya ajya ku translate. Ara application ushyiramo umuntu agahita cyo. Aho se ku ngoye. Eh. Uvuge mu kirimi yo. Okay, vuga mu cyongereza nawe ntare. First of all. Reba hariya. First of all, Sheri, I want to thank you for everything. For your trust, for your patience, for your hard working to help these young generations, which I think in the days coming, you won't regret what you've started to do. You're playing a big role in my life and this kid's life, which we thank you all, me here, Denzo, and all these journalists here, appreciate you. Mm-hmm. So we love you, we love what you do, and we want stop supporting you.
Thank you. The last word. Yivugire hari. Ni he iri. Hariya. Hari. Cyangwa start kuko nundi ya mbere wayivuze ureba hano. Ahanga. Reba hari bazikwa muguhera ugaragara neza. Okay. Sherry, I need you to come here with me again when I come. To the show? Yes. Yeah. Reka dane yongera kugushyiremo wenyine. Mubwire nta kibazo. Mubwire, mubwire. That one. Reka turi yabona bwa mbere. Ese Denzo mugiye bari kugushaka ugiye gukatekereza ku kantu ugiye kumubwira ukunda ingo kubera iki everyday ngo bana wambaye ingofero zimeze gutyo nizo ukunda tu ntabwo ndakubona wambaye ingofero ariko se ubundi wavuye mu minota ukareba oya impamvu rero nta nubwo ari ingofero nyinshi iyi ngofero niyo natangiranye nta na rimwe ndayihindura ujya no ku ishuri si yambaye oya ku ishuri ubu birumvikana yambaye mbere nuko tunabona na Sherry Self ingofero niyo nzabara nambaye kugeza igihe iyi ngofero ingofero cyangwa irimo akantu sha iyi ngofero ingofero ni narekeye kuyambara nzayihindura ku munsi wa gala ivuze iki kuri wowe se kubera iki wayikuye ingofero ni mama yikoze ingofero rero narindi gukora video nuko noneho ntabwo ngiye nkundi imbere nzi gupostinga kuri Instagram ndi gukora indirimbo ni ya pita ubanza ari ya pita ifoto nipostinze umuntu ajyeho kuri comment ngo uzagoma ni ingofero nuko noneho ingofero barambwira uti n'undi nta kindi kintu cyatandukanya nyine n'abandi bantu ndavuga uti ngomba kwambara ingofero okay ni sawa cyane ese Denzo buriya mama aheruka kugukubita ryari pita wowe Phil Peter uheruka mama aheruka ari indirimbo ifite bitajugumira ifoto indirimbo ni hari yitwifotora kanifatira ifoto agafoto uheruka mama aheruka kugukubita ryari uheruka gukubita nyine iyo nshuro ya nyuma ya nyuma ya nyuma se ujyana nakoze iki ubu ntujya ku ishuri bamaze kugukubita ntabwo baheruka kunkubita ubushize ubwo igihe gishize ankubita nari naguze telefone ntamubwiye wakuyeho amafaranga nari mvuye mu kazi amafaranga iyo nari nyafite nyine nari nasabye kugira amafaranga bayame mama arambwiye ko ngiye kugura imyenda nari njyanye n'undi muhungu nyine wanyigije kubyina utwaye videokisi nuko noneho ndagenda ngura telefone mama ntamubwiye ntamubwiye mbere gusa nyine nta ntiyansubiza bitamfata igihe gisubizo ko ari yego ntagenda ndayigura ngeze mu rugo arambuza ngo kuki uguze telefone utambajije ndamubwira uti nari nzi ko wanyemereye maze ndakubitwa none se iyo mama yamaraga kukubita wumva kubabaye cyangwa witekerezaga ku byo wakoze ubundi mu rugo iyo bankubita iyo nzi ko nakoze ikosa ndaceceka ndaceceka nta n'irira ryamanuka ndaceceka bagakubita kabisa ariko iyo nakoze ikosa yarara karitsiye urayihuruza bakubonye ok ngaho noneho ngaho ubwira sheri mubwire Sherry, I wanted you to come here one day. In this day, you were busy, and I really know that you were busy. But after the gala, I need you to come here in this show, The Choice Live. Thank you. Ni sawa cyane kabisa. Denzo, reka tugushimire, sibyo tunashimire Kidi.
kandi twibutse abantu yuko kuri wa gatandatu aza kuba Silver Gala iza kubera muri Convention Center ku njana 2020 ndetse na table y'abantu 8 ni miliyoni 5 ni miliyoni imwe kuri table y'abantu 8 murumva yuko nibyo agaciro kujya gusupportinga kutanga contribution yanyu kuri Sherry Silver Foundation ndetse bano bana bakabona mwese kubera yuko bari kujya ahantu heza reka dufata akaruko gato ya ku muziki turagaruka mu kanya batumirwa baracyahari nuje kuri ya screen yawe The Choice Live.